umugore aba hanze imyaka ibiri itatu ine umugabo ari hano umugabo ngo abagomba kubaho nta muntu n'umwe ajya akoraho mbese yifashe uko kwifata nako ni question mark akarere se niko kishyuye ubukode cyangwa wenda umugabo ne wohereje amafaranga kugira ngo wowe ubashe Bonne gouvernance wa karere bemeza kukwimurana na muramu wawe abana bakavanwa mu nzu ya se kubera ko habayeho amakimbirane yawe na muramu wawe nizi mu mutima wawe no mu mutima w'uriya mugore icyari kirimo igihe yakwihaga wese kugeza kubyariye kabiri none uhisemo kumwangaza ubu ararara mu nzu idakinze kuko uyu mugabo akaba yaragiye guteretura mukobwa ariko uriya mukobwa yemereye yuko arabizi yuko umugabo yari afite undi mugore ariko se kubera iki ubuyobozi butakagombye kureba aho ngaho ngo buvuge buti aba bana nta mpamvu yo kubangaza kandi bari mu mutungo wa se n'uwo Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Turabasuhuje cyane mwese aho muherereye mumaze kubimenyera ko yo tubasuhuje gutyo tuba dusuhuza isi yose kugira ngo aho uherereye hose igihe ubibonereye video indamukanyo ikugereho. Nitwa Mugwiza Jerry ingini Ingara TV ariko nyine ku mazina nitubonaho Mugwiza Jerry unahita ukora subscribe ndetse ubashe no kubikwirakwiza niba bigushimishije. Uyu munsi tugiye kugirana ikiganiro noneho ngarutse ndi njyenyine ntabwo ndi kumwe n'ababana banyu ariko nyine ubwo nabo barahari ntimugire ikibazo ntabo bagiye ngiye kuba ngerageza kugereranya ubuharike n'ubutinganyi byombi mbishyire ku munzani ntagire umuntu wikanga cyangwa se nanone mbanje kwisegura ku bantu bashobora kumva ayo majambo bakumva arabakomerekeje kuko ntabwo nta yandi magambo dufite mu Kinyarwanda yabasha gusobanura neza ibi bikorwa uko ari bibiri ubuharike ndetse n'ubutinganyi niyo magambo kugeza ubu ngubu dufite ubwo nibatubonera ayandi bizaba ari amahire aha kugira ngo rero nze muri iki kintu cyangwa se nkigereranye byatewe n'inkuru numvise ngira ngo hashize nk'iminsi 3 mu minsi 3 ishize inshuti yanjye umwe mu bakunzi banjye ntanazi neza izina yarampamagaye arambwiye ati hano iwacu harimo harabera agashya ntaho naho sindi bavuge kubwo umutekano w'uwo muntu ntabwo ndi buhavuge ati hano iwacu ati harimo harabera agashya tuziko ati hari umudamu ati ubuyobozi butandukanye yambwira inzego zitandukanye zari zaje muri icyo kibazo ati baje gusohora mu nzu abyariyemo kabiri ntiye nanabipostinze kuri Facebook ndandika ngo loading abantu batandukanye bagenda bampe ibitekerezo mbahereza agace gato k'ukuntu nyine nabyumvaga ndababwira nti umugabo yigiriye hanze yagiye hanze nyine yagiye Burayi hanyuma umugore yasize mu nzu arimo arohereza abantu bo kuza kuyimukuramo ye nuko nguko nabyanditse hanyuma abantu bagenda bambaza ibaza ariko ko nari ngifite nimero ya muntu ndamuhamagara ndamwanga ndabona abantu bagize amatsiko umbabarira nshakira nimero y'uwo mudamu hanyuma nibishoboka nibiba ngombwa nzamuvugishe mpabantu ukuri kuzuye hano ubwo umuntu yarambiye arambira nyine muri make yarambira ati umugabo umugore yabaga hanze murabizi ko hano mu gihugu hari abantu bahari umugore akaba ari umugabo ari hanze cyangwa se umugabo akaba ari aho umugore ari uri hanze niko byari bimeze hanyuma umugabo yahise atangira gutereta uwo mwana w'umukobwa wigaga ahantu ku kigo nacyo ntari buvuge cyane muri Kigali akajya ajya kumukurayo aramujyana bigeza muteye inda bigeza ubwo namufata amugira umugore
nkurikije uko nabibwiwe umugore niwo nawo umugore nyine ubyaye kabiri ntabwo yarazi ko arimo ntagane yarazi ko arimo kudetingana n'umugabo ufite undi mugore ubahanze niko yavuze yavuze ko atarabizi wa umuturanyi wabo yambiye ko uwo mugore atarabizi ntabwo nzi neza niba koko atarabizi ariko reka tuvuge ko wenda yaranabizi hanyuma akagirana imishyikirano n'uwo mugabo bitewe n'uko uwo mugabo nawe yaramukeneye kuko umugore wari hanze birumvikana abantu benshi bakunda kugenda bahisha ikintu ugasanga bamize tukabaho ducengana turyaryana umugore aba hanze imyaka ibiri itatu ine umugabo ari hano umugabo ngo abagomba kubaho nta muntu n'umwe ajya akoraho mbese yifashe uko kwifata nako ni question mark muri commentaire mujye mutubwira mubyumva mute ese umuntu ashobora kwifata umwaka umwe ibiri itatu ine itanu icumi kubera ko umukunzi we cyangwa se umugore we ari hanze ubwo nabyo wenda babishoboye muzambwira mumbwire n'ikibafasha kugira ngo natwe tukibwira abadukunda tukibafashije nao umugore bamaze kubyarana kabiri byabaye nkaho byanga biba ngombwa yuko nyine umugabo byabaye ngombwa ko umugabo yigira hanze umugabo nawe yafashe indege ajya hanze amaze kujya hanze rero ngo ahasiga umuvandimwe we atangira kujya akrea amakimbirane ubwo ntago ndi bujye muri ayo makimbirane indani kuko iyi nkuru utari buze kubasha kubaza impande zose hari ibintu bimwe na bimwe wirinda ndirinda kujya muri ayo makimbirane rero kugeza ubwo byaje kwirukanisha mudugudu abaturage bakaba aribo bamwirukanira uko iyo niyo makuru mfite bavuga bati gute ujya kuvuga ngo twebwe ngo dufite ngo inkuru ngo zangisha ubutegetsi abaturage gute wowe uza n'ibintu nk'ibyo ngibyo urumva uwo mugabo yakoreshaga inkuru agahimba makuru agaragaza ko uwo mugore wa mwene nyina ngo yangisha ubuyobozi abaturage raporo zirazamuka mbese ni ibintu birebire ntashaka kujyamo cyane ko nimbijyamo ubwo urumva naba ngiye kugira abantu pointinga kandi ntago ari byiza ni bya bindi nyine umuntu akwanga agashaka ikintu cyose cyakurimbura none akaba yagushinja ibyaha runaka kugira ngo abashe kukuderasi nabashe kukurandura mu buryo bworoshye afashijwe na bwa buyobozi bwumva ko bamwe muri bo ariko bumva ko uwo muntu ubwo ari umunyacyaha agomba no kurwanywa hatitawe ku kuba wenda yaba ari inzira karengane cyangwa se hatitawe tawe no kureba uyu muntu urimo gushinja uyu nguyu ibi ngibi arabimushinja ku mpamvu izihe donc ibyo ngibyo ntibirebweho cyane reka rero tuvugane n'umudamu unyirizina uwo nguwo nyine wavanywe mu mitungo y'umugabo we banabyaranye abana babiri ubu ngubu inzungo ziraho zirakinze hari inzu yabagamo hari n'utwo yakodeshaga byose babimukuyemo ahubwo ngo akarere nabyumvise gutyo murambabarira nawe ubwaraza kuduha highlights atubwire uwamukodeshereje ninde wamutangiye amafaranga yo kumukodeshereza reka tumuhamagare amazina yo ntago wenda twirirwa tuyamubaza cyane ko twababwiye ko tubabiri tumurinde umutekano niba azi niba biri bukunde allô twari twavuganye ko mu kanya gato yatuza kuguhamagara ukaduha muri makeya uko bihagaze ibibazo byawe ntabwo tugusaba kuvuga amazina ntabwo tugusaba kuvuga wiherereye ahubwo byihuse watubwira muri make ubu ngubu uko bimeze se byagenze bite kugira ngo ugeze ubwo usohorwa mu nzu yawe n'umugabo wawe ijambo ni ryawe Hello. Hanyuma rero ukajya mbwira mukuru we ngo
amubwire acishe mate tubana amahoro kuko yari yaje gucumbika iwacu. Ariko biranga kuko arasinda aratukana. Noneho we rero yabonye ko ibyo akora bisa naho njye nabisuzuguye. Ibyo byo gutukana no kurwana no gukubita abantu. Se na amazu mwashakanye cyangwa na amazu wasanze yarubatse? Ese arafite undi mugore? Wari ubizi ko afite undi mugore? Wari ubizi? Wari wampaye amakuru yarambwiye ko ngo utari uyafite, utari ubizi. We yari ari hanze, yaragiye yaramaze imyaka ibiri agiye. Umugore? Yego. Batakibana? Yego. Hanyuma abana ubu bangana iki? Mwagiye kugira icumi, undi agiye kugira cumi n'ibiri, bose n'abana be bwite? Arabemera se basi? Ntabwo wenda bizakugora kubasubira indezo? Hanyuma uyu munsi urimo uraba hehe? Akarere se niko kishyuye ubukode cyangwa wenda umugabo ne wohereje amafaranga kugira ngo wowe ubashe? Ntayo yohereje. Kuvuga ngo no mu rugo nahambuye nayo mafaranga y'abapangaye nayo ntayo mfashe kubera ko bahari hataragera igihe ngo bishyure. Yego. Naho ndakarere ntikishyure. Nyiravuga ngo kuko nta muriro urimo. N'inzu ntiri gukinga ngo naho se ndi kumaza none se inzu bidakinga. Uyu munsi se ko ukodesherejwe muri ubwo buryo cyangwa se nanone ukaba wumva no kwishyura bigoranye, urumva amaherezo ari ayahe? Uzakomeza kubaho gutyo kandi hari umutungo wari wicayemo w'umugabo wawe? Byumvikane ko ayo mazu wenda ubwo umuntu yavuga ko ari umugore w'isezerano kuri urwo ruhande rumwe, ariko se iyo uhagurutse cyangwa se akarere kitwaje cyangwa se kashingiye kuri itegeko kagukura muri uwo mutungo? Nyine ngo we nuko ari byo yemeje umugabo, nibyo yemeje umugabo, yemeje ko bagomba kugukura. Biza kurangira umurenge ubihinduyemo ko amazu ndi matara yanjye. Birangira umurenge raporo y'umurenge babwiye noneho njyewe ankorera inyandiko izatunga abantu nyijyane kwa noteri. Yego. Byari mu kwa cumi na kumwe bw'umwaka ushize. Iyo nyandiko sinigeze nyibona, nanjye mba ndetse kwimuka. Yego. Ejo bundi mu kwa gatatu ngo barongera baratera nango na bone guverinance w'akarere. Ego. Ariko bafataga iyo myanzuro ngo yo kunyima noneho bakanyimana na muramu wanjye. Bone guverinance w'akarere bemeza kukwimurana na muramu wawe, abana bakavanwa mu nzu ya se kubera ko habayeho amakimbirane yawe na muramu wawe? Ariko muvuga ngo bo ntabwo bigeze be. Ni amafaranga nshiranyemo se. Okay, kino kibazo iyo kijemo, iyo birimo ubuyobozi nyine tuba tugomba kubyubaha, kuko ubuyobozi bufata ibyemezo bukurikije amategeko ahari. Nta tegeko rihanira umugabo kuba yaba afite umugore w'isezerano noneho akagira gutya hirya ya wa mugore w'isezerano akarongora undi. Iyo bigenze gutyo uwitwa inshoreke arangazwa.
eh reka mbyite gutyo kuko urumva niba umuntu avanwe mu nzu yitaga iyo umugabo we nabana be andi makuru nari mfite nuko nabana mu kwivuza bakoresha ubwisungane mu kwivuza bwishyuwe cyangwa se buri ku mazina pano ubwisungane bwa mituel ubwisungane bundi ntari buvuge nabwo bwose buturuka kuri uwo mugabo ku mugabo ntahakana abana ariko aha ngaha ndavuga ngo iki kibazo kirenze ko bavuga ngo ubuyobozi bw'akarere nyine bwo bwakoze ibyo bugomba gukora kuko aricyo itegeko riteganya nta kwinjira mu kumenya ngo uyu mugabo uri hanze akaba afite umugore hanze wende ubwo nawe bari kumwe ariko akaba afite n'undi yasize hano kuko amategeko atemera uri umugore wa kabiri ubwo nyine abana baburiyemo nkavuga nti dushyire ku murongo dushyire ku munzani none iyo tuvuze uburenganzira bwa muntu hari ibyo bita ngo ni LGBT lesbian bisexuals transgenders na guys ndumva rayo arizo nyugute aba bantu bagira uburenganzira bagira ikintu barengerwa bagira ikintu bavuganirwa bagira ikintu bahabwa bimwe na bimwe mu byo bafite uburenganzira ariko wagaruka ku kintu kijyanye na nubuharike cyangwa se n'umuntu wisanze mu rukundo n'umugabo ufite undi mugore cyangwa nyine wowe ubwawe ukisanga mu rukundo n'undi mugore kandi ufite uwundi nta tegeko rirengera wa muntu wa kabiri waje mu rukundo rw'abandi bantu babiri nkavuga nti ese ko wenda haba hakurikijwe amategeko uyu mugore agashyirwa hanze n'abana burani bagiye kumubaza niba uri amugabo atanga ibitunga abana cyangwa se gusa makuru mfite nuko uwo wampamagaye yari yambwiye ko ngo umugabo yemeye kuzajya atanga ukwezi kumwe ukundi ntayatange ngo kuko umugore nawe agomba guhahira abana be nk'uwababyaye hey manze nsome kuri score niyitwa Virunga iyi yaranyemeje cyane inzoga reka twikomereze niba bavuga ati njyewe nk'umubyeyi abana ndabemera ariko nzajya ntanga ukwezi kumwe ukundi kwezi nabwo nako nyina batunge nk'uko yababyaye hano ukibaza uburenganzira bw'umugore uri hanze cyangwa se uburenganzira reka tuyite inshoreke nk'uko amategeko ayita uburenganzira bw'inshoreke ni ubuhe okay ntabwo ukurikije uko amategeko ahari ameze ariko ndisabira njyewe nkamugwiza ndisabira abadepite mu nteko ishinga amategeko muzongere mwige kuri iki kintu umugabo afite umugore mu ntara ageze hano i Kigali ahashatse undi mugore ntibahise bajya mu rukiko nta nubwo ibyo ngibyo wenda babitinze wari kuri uwo mugore wenda nawe yararebye abona hirya no hino nta wundi ubasha gusubiza ibyifuzo bye abona wa wundi yumva nta kundi nyine abona wenda ibyo amuha n'ibiki amwitayeho wenda ahangaha ndanga kwibanda cyane ku makosa yaba yarakozwe n'uyu mugore ariko reka mvuge ku rukundo rujyaho rushatse urukundo rwa rushatse ruramusanga si byo se ushobora kwisanga mu rukundo n'umugabo kandi mu by'ukuri afite uwundi mugore iyo nenge ntuyibone cyangwa se ubundi nini nenge hanyuma abadepite bazongere badutekerereze ese uburenganzira bw'abagore bugarukira ku burenganzira bw'abagore bari mu ngo gusa cyangwa ahubwo bwakagombye kuba bureba na ba bagore bari hanze y'izo ngo iki ngiki wenda dushaka kutacyumvikanaho ariko navuze nti reka nze mbugereranye n'ubutinganyi mpamvu mbigereranya ni iki ntabwo mumbabare ntabwo ari ugutandukira nuko byose ari ibintu biba mu mibanire ya muntu mu mibereho yabo ugasanga nyine hari ibintu bibaho bijya kumera nk'aho ari irengayobora ariko sinzi nabyita irengayobora bikaza bimeze nk'aho ari hors du commun bitandukanye n'ibyo abantu bamenyereye ukumva ngo umugore abana n'umugabo ufite undi mugore kandi bose abo bagore bombi bakaba bamukunda cyangwa se nanone umugore yabuze undi mugabo babana kuko njye nitegereza nkabona ubutinganyi bworoshye kurusha ubuharike tukubera iki nk'ubu ngubu tuvuge ushatse kwibanira n'undi mugore mugenzi wawe
mumwibera batinganye abana ko kantu karoroshye na karitsiye ntiyashona nta numuntu wagusakuriza naba bande mu miryango nta wakugendaho nta nuwakubaza ngo kuki wawe hasigaye habundi mugore rekada tuvuge ko hasigaye mu mitungo y'umugabo wawe ari kuramutse bibeshyaka injuru umusore cyangwa umugabo inshuro ebyiri uri umugore w'umupfakazi umva hey baguhiga bukware bivuze ngo ubutinganyi ubushyize n'umunza ubushyize ubushyize n'ubuharike kumunzani wahita usanga ubutinganyi urimo guhabwa ikintu kitwa fever ugereranyije n'imico y'abanyafurika irimo ubuharike ntabwo mvuga ko nshyigikiye ubuharike cyane ariko icyo nshaka ni ukugira ngo bibe nkaho tugira ibintu twumvikanaho donc tubeho nka tugire ya mico yacu ahubwo tuyameliore niba tuvuga ngo ubutinganyi ngo bwatuma abantu babyara abakororoka bakagira abana benshi ahubwo tuvuga tuti kuki ubuharike tutavuga tuti buri mugore nabyara umwana umwe cyane cyane ko kubyara biranababaza buri mugore nabyara umwana umwe noneho umugabo umwe ufite abagore bane abafite n'abana bane tukabigisha icyo kintu tukakibashishikariza kandi byakunda niyo umugore umwe yakwiyemeza kugira abana babiri babara abana umunani kandi buri mugore aba yita ku bana be nta kibazo ikindi ni ku bijyanye n'imitungo wenda niho abantu benshi bakunda no kubisarira ni aribyo nakwisabira abagore mugerageze gushaka imitungo yanyu cyane cyane abakobwa bakiri bato mugerageze gushaka imitungo yanyu mushaka imitungo yanyu ku buryo utazashaka umugabo urukundo rwawe nirukuyobora ku mugabo ufite undi mugore nirukuyobora ku mugabo wenda ajya gusangamo ahubwo musaba utinyongerera hakanyongera aho kugira ngo igihe kizagere mukeba wawe aze agusohore muri ya nzu kuvuga ntinavuze ngo ubutinganyi tubushyire ku munzani umwe n'ubuharike tubirebe nuko mu by'ukuri urasanga rwose iyo umuntu avuze ati njyewe agahagara hariya akiyemerera akavuga ati njyewe ndi umutinganyi ndanabyiyemerera njyewe nkundana n'abandi bagabo cyangwa se nkundana n'abandi bagore turi abagore babiri dufite umugabo umwe ebwana aho ngaho ba muri rubanda ntawubagendaho cyane ntawubibabazaho cyane ntawugira gute muri rubanda bamwe bakabasomera ku mbuga nkoranyambaga tujya tubibona ariko nta n'ubwo ubuyobozi buza kukubaza ngo kubera icyo uri umutinganyi ariko ibeshye udeklare ko uyu mugore ntunze ni umugore wa kabiri so simushaka inzego zose zirahaguruka zize kwirukana wa mugore zitarebye ba bana zitarebye wa mugore nawe ko agira sentiment ariko mwabagabo mwereka njye mbibwira akantu kameze nk'umuhanano nuko buriya ngo bavuga ngo umuhanano ntiwuzure igituza sibyo mutima muhanano ntiwuzure igituza ariko reka mbibwira akantu kamwe aya marira murimo kuriza abagore ukumva ko umugore ubwo namushatse ari uwa kabiri ubwo amategeko anyemerera kumusenda kumuta hanze guhamagara inzego zigakurikiza itegeko zikamwirukana mu mutungo ndabikora umenye ko amarira y'umugore n'abana ntabwo azakugwa amahoro ni ibintu mwibwiriye ikintu bita karma mujye mukitondera ibikorwa dukora uyu munsi biradukurikirana ibisekuru byose bishoboka ntabwo ari byiza wari ufite umugore wawe mutari kumwe ari mu mahanga uriya mukobwa araguseriva amakosa ye nakubwiye ko ngiye kuba nyashyize uruhande ndebe umugabo ufite imodoka ye ndebe umugabo ufite amafaranga ndebe umugabo urimo gusanga umunyeshuri ku kigo cy'amashuri ahantu akahamukura ndebe umugabo donc urimo kwishyura salon urimo kugira iki ariko nanone ngaruka no ku bagore nyamuneka tugerageze ni ukuri tugire independence economique ku buryo utaza gukenera yuko utuntu twose twishyura ariko uyu mukobwa andi makuru mfite ni uko ngo ari n'imfubyi ya jenoside niba ntatanze amakuru arengereye ariko ni uko nguko bimeze birashoboka niko bimeze kuko yanarihirwaga na farge hanyuma umugabo akajya amusanga ku kigo cy'ishuri akamutorokesha bigeze ubwo amugira umugore
none afasha umwanya yigiriye hanze nanze kuvuga ibintu byinshi bijyanye nabyo kubera ko uyu mugabo ntago twamubonye urumva nanuri hano cyakora wenda ashobora kuzabona iki kiganiro kuko bose simbazi nta numwe nzi wumve ko natuhamagawe n'umuturanyi wabo nkumva iyo nkuri nkoze ku mutima nkumva ari ikintu nayivuga banyarwanda banyarwanda kazi ibintu byo kumva ko wakora ibyo wishakiye basi wenda datuvuge uragendera ku itegeko wumva ari kurengera ukaba wakora ikintu kibi ariko umenye ko wabikora wagira dufite imana y'i Rwanda imana ishobora byose rurema bintu dufite imana rugira dufite imana yitwa uhoraho nizi mu mutima wawe no mu mutima w'uri amugore icyari kirimo igihe yakwihaga wese kugeza kubyariye kabiri none uhisemo kumwangaza ubu arara mu nzu idakinze kuko ubuyobozi bw'inzego zibanze bwakurikije itegeko rivuga ko umugore wa kabiri atemewe bwakurikije itegeko ritamwemerera uburenganzira ku mutungo wawe bumushyira hanze ariko mugerageze mureke kuzanira igihugu cyacu umuvumo umeze gutyo kuko umuntu wese ibintu bibakora biramugaruka byanze bikunze bimugera hari ahantu bigera byanze bikunze akabagomba kubyishyura kamwe ku kandi mugerageze ndababaye njyewe nago nkunda umuntu urenganya undi nago nkunda umuntu nakwemera ngapfa ndi umukene aho kugira ngo mbeshwe no kurenganya abandi ushyizeho muramu wawe akajya yishwanisha n'umugore kugira ngo ubuyobozi buze butange umutekano muri karitsiye mu gutanga umutekano muri karitsiye bwirukana umugore bumuhaye inzu itanishyuye itanakinze izishyurwa ukwezi kumwe andi mezi azirwariza wowe uri aho ngaho uri mu gihugu cy'Iburayi ntazi icyo ari cyo urimo urarya uranywa uburaje usinzira uvuga uti noneho umutungo wanjye wabaye libere abana bawe amakuru mfite nuko harimo n'umwana witwa izina ryawe ntabwo mfite neza version yawe ngo wenda numve ko hari amakosa uriya mugore yaba yaragukoreye ariko ndareba ku rubyaro rwawe abana bavuye mu mugongo wawe uyu munsi bari kurara hanze bari kurara mu nzu idakinze kuko amategeko akwemerera kugira umugore wa mbere ukagira uwa kabiri wabishaka igihe wumva bibishakiye wa mugore wa kabiri ukamwangaza ariko ntabwo ari uko nguko byakagombye kuba bigenda ntabwo izo ngizo arizo mbaraga abanyafurika twifuza ntabwo arizo ndangagaciro abanyafurika b'abagabo tubashakaho turashaka abanyafurika b'abagabo bigirira icyizere ukagira abagore babiri ukagira batatu ukagira bane turashaka abagore b'abanyafurika kazi ashobora gushyira umutungo we hari akavuga ati njyewe nta nubwo nshaka iyo pressure y'umugabo uzambyarira hanyuma abana banjye mbarere ntakeneye cyane induru y'umuntu usibye ko byo byazanaridinga kuri bwa butinganyi nahoze mvuga ariko uko byamera kose abagabo umugabo dushobora gukora iyi campaign abo bakobwa bagashaka imitungo yabo ukagira umutungo wawe mukaba mufite muri batanu mufite umugabo ureberera izo ngo aho kugira ngo abagore bangare barindagire ubu mugore wawe umuteje ubusambanyi ejo bizamunamubaho kandi mu buryo atari yiteguye n'ubuyobozi nabwo hari igihe tubugora wenda mu ruhande rumwe ariko nkongera nkavuga ngo ese kuki hatabya habaho irenga yobora mu gihe umuntu bigaragara umuntu w'umugabo watije imodoka icyumweru cya mbere cya kabiri cya gatatu cya kane akurikiye umwana w'umukobwa umugore wari hanze niba ariko koko bimeze kuko njye ntabwo nshaka ko bizangarukaho bambwira ngo wakwirakwije ibihuha niba koko ariko bimeze uyu mugabo akaba yaragiye gutereta uriya mukobwa ariko uriya mukobwa yemereye yuko arabizi yuko umugabo yari afite undi mugore ariko se kubera iki ubuyobozi butakagombye kureba aho ngaho ngo buvuge buti aba bana nta mpamvu yo kubangaza kandi bari mu mutungo wa se n'uwo se uvuga ati nibabakure mu nzu yanjye nibabavanemo ntabwo nshaka amahane y'umugore na muramu we niba muramu we nawe ubwo wenda hari ibindi ubundi kera warindaga muramu wawe ukavuga uti umugore w'umuvandimwe wanjye nawe uru rugo ngomba kururinda none rero umuco mwarawuciye umuco muwuhinduye isuri iradutembana twese turangize reka ndekeraho ntaza gutandukiye
komeza rero ukore subscribe kuri iyi channel Mugwiza Jerry, umpe ibitekerezo umbwire ukuntu byumva hanyuma nubona biryoshye nubona byafasha nabandi ubibasharinge cyangwa se ubibahe ubibasangize hanyuma tuzongere ubutaha mwese mwese ndabakunda namwe ndabizi murankunda ariko ntimukambwirire ku Isimbi TV ko munkunda hanyuma ngo ningera ku uri Mugwiza Jerry mbabure ikindi nari ngiye kugenda ntavuze ubwo nandi gukorana ikiganiro na Sabana avuze ku bijyanye na kiriya cyatsi cya Artemisia mbabwira ukuntu umuntu yanyoherereje imbuto green kuva muri mu gihugu cyo hanze nyine mu Burayi arazinyoherereza ndazitera ziranga pe ziranga Burundi ninjoro ubwo nari ndimo kureba kureba kuri ko nkunda gukora ubushakashatsi nkoresheje YouTube nkoresheje n'izindi mbuga nkoresheje Google nkagenda ndeba nibwo naje kugwa ku kiganiro kivuga ngo Artemisia et la désobéissance civile ntabwo nibuka neza uwo musaza ukuntu yitwa murambabarira ariko hari aho agera akavuga ngo igihe cyarageze imbuto zose zari ziri mu maduka cyangwa se zari ziri mu bantu barazisteriliza steriliser navuga nko gushiririza cyangwa se ugafata imbuto runaka ukazishyira mu bushyuhe runaka kugira ngo abazazitera bose ntihazamere na kamwe ndababwiye narwanye na Artemisia ndatera nduhira ngira gute nkurikiza amategeko ntihameramo na kamwe nza kubona ko ibanga rya ririmo naribwiye nyine n'icyo kiganiro narebye nuko imbuto nyinshi za Artemisia bazisterilije niba rero banyarwanda banyarwandakazi banyafurika muzumva iki kiganiro mukaba kugisobanukirwa mushaka ko duwa sterilize hakoreshejwe imico igenda yaduka hakaduka imico ikazi gashyigikirwa ugasanga uyirimo nta kibazo ariko ni ukuvuga ngo imbuto y'abanyafurika igiye kuba sterilize ibyo ngibyo ndabibabwiye mbibabwiye nka Mugwiza n'ejo nabisubiramo imbuto y'abanyafurika igiye kuba sterilize hakoreshejwe procedure zitandukanye hanyuma bibe byatuma nyuma y'imyaka 2300 ahangaha ntabwo cyaba ari igitangazo uzahagera ugasanga nk'ubu ngubu tuvuge uzahagera ugasanga ameze nko muri Amerika iyo mu bice niba ari by'amajyepfo niba ariyo hagati hahoze hatuye abanyamahanga hahoze hatuye bakavukire b'Amerindien barabarimbuye sibyo bakoresheje ibiringiti birimo uburozi birimo ubushita bakoresheje kugenda batuma babatera abagore babo inshinge zibabuza kubyara bagenda umugabo w'umunyafurika niba mushaka yuko tuba tugira kwakororoka no kuramba no kuramuka no kubaho no kuzaraga abana bacu igihugu cyiza nyamuneka mugabanye ibintu byo guhemukira abagore kuko nabyumvise ndababara numva mbitwaye mu mutima mana nyagasani simbizi bon mba mutima zitambyukana Mugwiza Jerry reka tuzongere undi munsi.